icyacumi nacyo kiba mu mategeko cyangwa n'ubushake bw'abapastori bakoresha ngo badukuremo amafaranga. Icyacumi gitangwa gite? Gitangwa rimwe mu mwaka, gitangwa buri kwezi, gitangwa buri cyumweru, gitangwa gite, gihabwa abande, gitangwa hehe, gikoreshwa iki? Zaburi nshya. Bene data, tugiye gufatanya ijambo ry'Imana. Ndongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, mbifuriza icyumweru cyiza. Ntabwo nababwira ngo mureke twishimire yuko twavuye mu rugo, kuko ababaye mu cyaro murabizi, kera hari umukino twajyaga dukina w'abana, iyo habaga hari ibibunda bivanze n'izuba, noneho tukajya tuvuga ngo kazuba zuba ngwino gacucucucu subira iwanyu, hamwe bikijima ahandi bigacya, ahandi bikijima ahandi bigacya, abo mu gihugu cyose mu batwumva hamwe bari muri guma mu rugo, abandi bayivuyemo, abandi ntibayigiyemo, mbese n'uruvangavange. Ariko uko byagenda kose turashima Imana. Turashima Imana kuko no mu gihe nk'iki byagenda neza, byagenda nabi, waba uri mu rugo, waba uri mu bayivuyemo, twe dufite impamvu zo gushima Imana. Kandi ndagira ngo nongere mbihanganishe abari muri guma mu rugo, yongerewe mugume mu rugo, mwirinde, kuko ni inyungu zacu, ntabwo ari inyungu za leta, kuko leta ubundi leta nindi. Ibi ni inyungu zacu nk'abanyarwanda, kandi buri muntu wese agomba kubigiramo uruhare. Kandi agira ngo nihanganishe n'abantu benshi, abarwaye, abapfushije, mukomeze mukomere ku Mana, kubera yuko iyi ibyago bije bidukoramo bikatubabaza, ariko n'ibingibi nabyo amaherezo bizashira. Ndagira ngo rero mwe kwiheba, mwe gucika intege, kubera ko hari inkuru nyinshi, hari n'ibihuha byinshi, hari ibyo ku rukingo, hari ibyo ku bwoko bw'ibyorezo, bakubwira abantu ubu rwose, hari umuntu twaze tuganira ambwira ati iki cyorezo kizarangira inyuguti zose ari uko kizirangije, ati hazemo alfa, hazemo beta, hazemo kappa, hazemo delta, hazemo epsilon, hazemo n'izindi zose kuzageza igihe bigeza kuri zedi. Ariko ibyo ngibyo ni inkuru z'incamugongo, byose Imana irabireba, kandi ku munsi Imana yagennye ibi ngibi byose izabishyiraho iherezo. Ndagira ngo rero mbihanganishe ari abavuye muri guma mu rugo, ari abayigiyemo bushya, ari abayimazemo iminsi, twese tumenye ngo icy'ingenzi ni mutumbire Imana, kandi mukomeze mwirinde mu buryo bwose bushoboka, kandi mwe gucogora, kuko n'ibi nabyo Imana izabirangiza. Dusenga Imana, dufatanye ijambo ry'Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, mu bihe byose watubereye Imana, atari mu gihe ibintu bimeze neza gusa, ahubwo n'igihe ibintu bigaragara nabi, iteka ryose uri Imana. Uri Imana yo mu misozi, uri Imana yo mu bibaya, uri Imana yo mu gicuku, uri Imana yo ku manywa, uri Imana yo mu gihe cy'imvura, uri Imana yo mu gihe cy'izuba, uri Imana yo mu gihe cy'ibyago no mu gihe cy'amahoro. Mu bihe byose uri Imana, kandi uri Imana yacu, kuko urukundo rwawe ntabwo ruhindurwa n'ibyo turimo kunyuramo. Turasengera abantu bose tugiye gufatanyira ijambo, tugenderere twese uko tungana, kuko benshi bacitse intege, ariko turabasengera. Turasengera abantu bose batungwa nuko bahagurutse bakajya gukora, ariko muri no minsi bacitse intege kubera ko batashoboraga gukora, kandi bishoboka yuko no muri no minsi bagiye kongera ntibakore. Uko watunze abayisraeli mu butayu imyaka 40 yose ukabagaburira, abari kugaburira abantu bacu, uwo mugisha leta igerageza kubitaho, ukoreshe abicishamo kugira ngo umurimo wakore neza, kandi hazagira umuntu n'umwe wiheba kandi afite Imana. Turasengera abantu bose bari mu rugamba rwo kurwana n'iyi coronavirus, abarimo gushaka inkingo, abarimo kuvura cyane cyane nk'abaganga, barimo kuvura abarwayi nk'aba ngako, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu bihangayikisha. Turabasengera ngo bambike umwa imbaraga, kandi ukomeze gukorana nawo kugira ngo ibindi byose birangire, ariko kuruta ibindi byose turagusenga Mana, ngo urambure ikiganza cyawe abantu bamenye kuri Imana, urambure ikiganza cyawe ingi ubishyire wiherezo, kandi uzabyumva wese azamenye ko byakozwe n'Imana. Turagutegereje kandi tuzi kuzabikora. Ntabwo tuzi igihe uzabikorera, ntabwo tuzi uko uzabikora, ntabwo tuzi abo uzakoresha, ariko icyo tuzi ni kimwe, nuko hari umunsi tuzasubira mu buzima busanzwe, tugishobora kongera, dushobora kwegerana, tutacyambaye udupfukamunwa, tutagifite ubwoba, kuko uzaba wakwiye ibingi ibi byose, ukaduha amahoro, ukaduha umutekano. Wumvira rero gusenga tugusenga, kandi n'ubu tugiye gufatanyira ijambo, turasengera umuntu wese, Mwami Imana yacu,
wumvira ijambo turasengera abarwayi urambura ibiganza byawe bakoreho ubakomeze ubongerera imbaraga turasengera mwami Imana yacu aba bicaye bumva bihebye kubera impamvu z'ibazo bibarenze mwami wacu Yesu Kristo waratubwiye ngo wowe uri Imana ishobora byose ngo kandi tujye tukoreza imitwaro yacu ko ita kuri twe ngo kandi aburushye n'abaremerewe baze bagusange urabaruhura kandi bikorera umutwaro wawe kuko umutwaro wawe nturemereye ahubwo uroroshye turasenga rero ngo urambure ikiganza cyawe ukore ku mitima yose abihebye abababaye abashavuye abo bose ubaruhura umutima kandi ubagirire neza turasengera umuntu wese uremerewe n'ibyaha turasenga Mana ngo urambure ikiganza cyawe ukore ku mitima y'abantu bawe imbaraga z'umwuka wera zikora umurimo umwuka wera dore niwe twawe kugira ngo ugikorane natwe umurimo genda hagati muri twebwe ukore ku mutima wa buri muntu wese wumvira ijambo utwigishe uduhugure udukosore udushyire ku murongo kugira ngo twumvire umwami wacu kandi natwe biduheshe umugisha byubaka itoro ryawe umwami Imana yacu icyubahiro cyawe kibone cy'ubwami bwawe bwaguke mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo amen tugiye gufatanya ijambo ry'Imana ry'iki cyumweru murabizi tumaze iminsi twiga ku nyigisho icyacumi amaturo imigisha uyu munsi ngira ngo dusubire inyuma twongere twibutse ibyo twagiye tureba twabonye uko icyacumi icyambere ni ikintu kimwe mu bihamya mu bishimangira ubwami bw'Imana ubutumwa bwose umwami Yesu yabwirije n'abamukurikiye bose ndetse n'ababanjije bwari ubutumwa bw'ubwami bw'Imana bitubwira ngo icyacumi ni kimwe mu bintu bitwibutsa yuko turabagaragu bo mu bwami bw'Imana ikindi twabonye nuko icyacumi ni ubuhamya bwacu nk'ibisonga by'Imana yatubikije byose murabizi Yesu yagiye aca imigani myinshi y'abantu b'ibisonga akavuga ibisonga bimwe byakiranutse bisubiza shebuje ibyo yabahaye ariko tubona neza yuko ariho n'ibindi bisonga byigometse ntibikore nk'uko shebuje yababwiye icyacumi cyacu rero n'amaturo dutura ni ikimenyetso cy'uko twemera ko Imana ari umwami wacu kandi tukaba turi ibisonga byayo hanyuma ubushize twarebye icyacumi n'umugisha tubona yuko iteka ryose biri mu mahame y'Imana yuko iyo tuyinejeje tugakora ibyo yadutegetse nayo yishimira kuduha umugisha uyu munsi ndagira ngo ngerageze gusubiza ibibazo byinshi kuko muri izo nyigisho nababwiye yuko ngiye kubaha ibyibanze urufatiro twubakaho kugira ngo twumve neza iby'icyacumi ariko uyu munsi ndagira ngo noneho ngaruke ku bibazo byinshi abantu benshi bagenda bibaza inshuro nyinshi nagiye nganira n'abantu kuva nkijijwe ibibazo narabisanze n'ubira cyahari ndetse n'ubundi mpamye ko nzasiga bikina hari bimwe mu bibazo abantu bamwe baribaza ngo mbese icyacumi nacyo kiba mu mategeko cyangwa n'ubushake bw'abapastori bakoresha ngo badukuremo amafaranga abo ni bamwe bibaza batyo abandi bakavuga ngo ariko se ubundi muri bibiliya hari imirongo ko kwigaragaza yuko icyacumi kiri mu ijambo ry'Imana ngo kuyemo muri Maraki ngo nayo usanga arabatambyi bajyaga impaka ngo hari indi mirongo ibishimangira abandi barabaza ngo mbese ibitambo ko byarangijwe na Yesu akaba nta hera hakibaho nta batambyi bakibaho nta ruhimbi nta ni ngo kuki mutemeza ko ni cyacumi cyajyanye n'ibyo bindi ibyo ngibyo nabyo bibaza abantu barabyibaza abandi bakavuze ngo se icyacumi gitangwa gite gitangwa rimwe mu mwaka gitangwa buri kwezi gitangwa buri cyumweru gitangwa gite gihabwa abande gitangwa hehe gikoreshwa iki ese imbere y'Imana iyo bavuze ngo ntukaze imbere y'Imana imbokoboko ngo bivuga mu rusengero gusa urumva ibyo ni ibibazo byose abantu bagenda bibaza nagiye nganira n'abantu benshi ugasanga bafite ibyo bibazo ahandi barabaza ngo ese abapastori nabo batanga icyacumi ngo ese ko benshi bo bikorera ibyabo ngo abandi bagakora nabi ngo bakibira muri business zabo ngo ubundi ubwo twari dukwiye kubaha icyacumi hanyuma abandi bakavuga ngo ese ko Yesu yatugezaho umudendezo n'umutware mwatanzeho urugero akaba ari wowe wagenaga iby'umutura icyacu mu bwongo mwumva ari ngombwa hanyuma undi abandi bakabaza ngo ese mfashije abakene ngo ntibyaba bihagije ni ngombwa ko ntanga icyacumi mu rusengero ibyo byose ni ibibazo ntongeyeho n'ibindi byinshi nsigaje inyuma ariko nuza gusubira inyuma ugatekereza ugasanga kimwe muri ibi bibazo ukibaza nawe uyu munsi ndizera kuri buze kubona igisubizo hari ibibazo byinshi abantu bahora bibaza ariko ariko mbanze babwira ikintu kimwe buriya mu bantu bibaza ibibazo haba mu bwoko bubiri bw'abantu hari abantu bamwe bameze nk'abafarisayo n'abanditsi nabo bahoraga babaza ibibazo ariko ibibazo babazaga ntabwo byari ibibazo byo gushaka kujijuka no kwemera ibyo Yesu ababwira byari ibibazo by'imitego byari ibibazo byo guhinyuza byari ibibazo byo gupinga
n'abantu benshi babaza ibibazo ku cyacumi suko baba bashaka gusobanukirwa ahubwo baba bashaka gupinga baba bashaka guhinyuza baba bashaka guhakana abandi hari ababibaza koko babikuye ku mutima hari abantu benshi bazaga bakabaza Yesu ngo nkore iki kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho ngo nkore iki kugira ngo bigende bitya abo ngabo nabo barahari babaza ibibazo atari uko bapinga atari uko bahakana atari uko bapfobya ahubwo babibaza kugira ngo basobanukirwe bashobore kuyikora neza reka rero mbabaza ikibazo kimwe wowe urimo kumva ubutumwa uri mu bahe uri mu babaza ibibazo kubera ko ushaka kubipinga uri mu babaza ibibazo kubera ko ushaka kubihakana uri mu babaza ibibazo kubera ko ushaka kubipfobya kuko bona bo barahari niba uri muri abo ngabo nakubwira ngo nushaka unagarukiriza hangaha kuko nubundi byo nakubwira byose ntabwo uzabyemera kuko ntushaka kubyemera ahubwo urashaka gupinga ariko niba uri muri bariya bibaza ibibazo kuko ushaka gusobanukirwa nakubwira ngo uyu niwo munsi ngiye kuguha imirongo myinshi yo muri Bibiliya ishoboka yose ngende nkwereka iki iyo mirongo yavugaga ngende nkwereka aho ushobora kuyisanga kugira ngo nibura ushobore gusobanukirwa wumve neza yuko ibyo wizeye utibeshye umenye n'uburyo ushobora kubikora kandi ufite umutima ugumye hamwe uticira urubanza hari igihe njya numva abantu niba muzi umusaza witwa Mpyisi bakunze kumubaza ibibazo akavuga ngo nyumvira nawe ngo nyumvira niyo njije abantu benshi bakunze kuvuga ngo aratukana ariko uko ngenda nkura nanjye naje gusanga buryo ibyo abwira abantu ntabwo biba ari ubujije mu buryo bwo kubatuka hari abantu babaza ibibazo ukibaza rwose uyu muntu ubaza ikibazo nk'iki ngiki nibura yasomye Bibiliya uyu muntu ubaza ikibazo nk'iki ngiki nibura yigeze yigora ngo asobanukirwe ugasanga bimeze nka bya bindi bavuga muri Hosea ngo ubwoko bwanjye burarimbuka kubera kubura ubwenge abantu benshi iyo udashaka kujijuka uzahora urinjije iyo udashaka kumva uzahora urumuswa kuko nicyo kibazo gikomeye dufite mu bukristo abantu benshi bigize abahanga na Bibiliya irabivuga ngo bigize abanyabwenge ngo bahinduka injije umuntu akigira umunyabwenge ntarasoma Bibiliya ntarasesengura imirongo irimo ntarareba ibyanditsemo ariko akigira najua akigira umuhanga akigira umusobanuzi akigira umusesenguzi kandi byo arimo kuvuga bidafite ishingiro ndagira ngo rero uyu munsi turebe ishingiro ry'icyacumi noneho uyu munsi nta nubwo ndibwigishe nsobanura cyane ahubwo ndibanda ku mirongo yo muri Bibiliya myinshi cyane tugenda dusoma nkajya nongeraho amagambo makeya ariko bafasha gusobanukirwa gusa ariko igice kinini kigizwe n'ijambo ry'Imana reka dutangirire turabireba mu buryo bugera kuri bune icya mbere turareba icyacumi mbere y'amategeko ya Mose icyacumi mbere y'amategeko ya Mose icya kabiri tuze kureba icyacumi mu mategeko ya Mose icya gatatu tuze kureba icyacumi hagati mbese muri Isirayeli kuko mvuze ngo hagati ya y'igihugu cy'amasezerano no kuza kwa Yesu reka mbivuge gutya mu buryo bworoshye turaza kureba icyacumi mu ishyirwa mu bikorwa mu bwoko bwa Isirayeli hanyuma tuze kureba icyacumi mu isezerano rishya hanyuma tuze gukuramo amasomo nuko tugiye kubigenza reka rero tubanze turebe icyacumi mbere y'amategeko ya Mose icya mbere nshaka kubabwira ntabwo icyacumi ari amategeko ntabwo icyacumi cyaje mu mategeko abantu benshi bagenda babyoza ngo ariko se icyacumi nacyo kiri mu mategeko reka mbanze mbasobanurire ibintu bibiri ku mategeko abantu benshi barakubwira ngo amategeko ngo yakuweho na Yesu ngo umusaraba wa Yesu wakuweho amategeko ibyo ni ukutumva neza Bibiliya ibyo ni ubujije na Yesu ubwe yaravuze ngo ntabwo naje gukuraho amategeko ahubwo naje kuyuzuriza mu yandi magambo naje kuyasobanura kugira ngo muyumve neza icyo bishaka kuvuga ni iki rero buriya mu bitambo byatambwaga muraza kubibona neza ntabwo icyacumi kibarwa mu bitambo ntabwo icyacumi cyatangwaga kugira ngo uhongerere ibyaha byawe ntabwo icyacumi cyatangwaga kugira ngo ukureho ikintu kiniki icyacumi cyari cyihariye cyarukwacyo niyo mpamvu buriya no mu mategeko ibitambo byakuweho n'umusaraba wa Yesu nibyo bitambo byatambwaga kugira ngo ducungurwe kugira ngo ukureho ibyaha kugira ngo unezeze Imana ariko amaturo baturaga atandukanye n'ibitambo aho niho abantu benshi bakosa niho batumva neza icyacumi icyo rero kizana mbere y'amategeko ubona yuko ubwa mbere twumva ijambo iryacumi icyacumi muri Bibiliya tubisanga mu gice cya 14 cy'igitabo cy'itangiriro igice cya 14 cy'igitabo cy'itangiriro tugiye kunyura muri Bibiliya twihuta igice cya 14 cy'igitabo cy'itangiriro igihe umukozi w'Imana Aburahamu yaravuye kurwana
nabami bari batwaye Loti baratubwira ngo atabarutse umurongo wa 17 kugeza kwa 20 atabarutse apfuye gutsinda Kederela Omeri n'abandi bami bari kumwe nawe umwami w'i Sodomu amusanganirira mu gikombe Shave nicyo gikombe cy'umwami kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino yari umutambyi w'Imana isumba byose amuhesha umugisha ati Aburahamu ahabwa umugisha n'Imana isumba byose nyirijuru n'isi kandi Imana isumba byose ihimbazwe yakugabije ababisha bawe nuko Aburahamu amuha kimwe mu 10 cya byose hani ho hambere twumva Aburahamu ntabwo atanze icyacumi yigura ntabwo atanze icyacumi ahubwo Melikisedeki amuhesheje umugisha arangije Aburahamu amuha icyacumi kuko batubwira ngo Melikisedeki yari umwami w'Isalemu kandi yari n'umutambyi itangirira igice cya 28 turongera tukabona ahandi hantu hakabiri batubwira icyacumi itangiriro igice cya 28 turasoma kuva ku murongo w'icumi tugeze kwa 15 ahangaha igihe Yakobo yaragiye padanaramu kwa nyirarume Labani ahungiyeyo yaragiye arara ahantu hitwa Galuza ariko haje kwitwa Beteli hanyuma Imana irahamusanga imaze kumuhumuriza akora isezerano umva uko batubwira ngo Yakobo avibersheba agenda yerekeje Harani agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryaririnze yindi buye mu mabuye yaho araryisegura aryamaho arasinzira ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza ku mutwe mu ijuru abamarayika b'Imana baruzamukiragaho bakarumandikiraho kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo aramubwira ati ndu Uwiteka Imana ya sogokura Aburahamu Imana ya Isaka iki gihugu ryamyeho nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungu go hasi uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikazi n'ikusi kandi muri wowe ni mu rubyaro rwawe n'imimiryango yose yo mwisi zaherwa umugisha dore ndi kumwe nawe nzakurindira aho uzajya hose kandi nzakugarura muri iki gihugu kuko ntazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye noneho Yakobo amaze kumva ayo magambo nawe arasubiza ku murongo wa 20 ngo Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda ikajima ibyo kurya n'ibyo kwambara nkazagaruka kwa data amahoro Uwiteka azaba Imana yanjye niribuye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana kandi kubyo uzajyumpa byose sinzabura kuguha kimwe mu 10 haleluya murumva ari Aburahamu ari Yakobo aba bose Yakobo yasezeranye kujya atanga icyacumi Aburahamu yarakitanze atari ukugira ngo agitange nk'igitambo Yakobo aravuga ati nuzabana nanjye ukajya undinda ukajya umperekeza ukampa ibyo nkena byose nanjye sinzabura kujya nkuha kimwe mu 10 cy'ibyo nzunguka byose kandi uzaba Imana yanjye nanjye nzaba ubwoko bwawe iki rero ni ikintu tugiye kuzirikana iteka ryose tukamenya ngo icyacumi cyacu ni ikimenyetso cy'ishimwe ryacu kubwo iby'Imana yadukoreye reka noneho twongere turebe Imana imaze kubigira itegeko turebe noneho mu mategeko ya Mose nimwitegereza neza ahantu hambere tubona icyacumi ni mu gitabo cy'Abalewi ndagira ngo manze masobanura ikintu kimwe abantu benshi kwera yuko aya magambo ari mu bitabo badakunda gusoma ari mu gitabo cy'Abalewi ari mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ari mu gitabo cyo kubara ibyo ni ibitabo abantu benshi batajya bakunda gusoma ariko reka mbaze basobanura ikintu kimwe buri igitabo cy'Abalewi abantu benshi badasobanukirwa umunsi uzacyumva neza nibwo uzumva n'iby'icyacumi kuko igitabo cy'Abalewi ntabwo ari igitabo cy'amategeko nabiriya bitambo byari igitabo cy'Abalewi nkunze kubwira abantu nk'abone igitabo cy'Abalewi ni igitabo kidusobanurira uburyo ubana n'Imana niyo mpamvu bashyiraga mu biriya bitambo byose bakavuga ati ibi bitambo byose mujye mubitamba kuko muri abanyabyaha kandi Imana ni Imana yera uzaza arwaye warufite ibitameze neza uwo ntazaza imbere y'Imana ntazaje mu banda tabanduza ariko ntazaze n'imbere y'Imana hari ibintu byinshi iyo maze kubisobanukirwa igitabo cy'Abalewi ni igitabo cya worship ni igitabo kidusobanurira uburyo umuntu abana n'Imana none iyo utangiye gusoma n'ibyacumi nibwo usobanukirwa ngo icyacumi ntabwo ari igitambo ni igikorwa cyo kuramya Imana no kwishimira reka mbahe imirongo imwe n'imwe myinshi Abalewi igice cya 27 niho dutangirira Abalewi igice cya 27
niho dutangira kuko bari bamaze kutubwira uburyo bwo kuramya Imana n'ibindi. None mu gice cya 27 umurongo wa 31 Imana iravuga ngo mu bimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti kimwe mu 10 n'icyo Uwiteka. Ntabwo ari icy'abatambyi, ntabwo ari icyo cy'abalewi, ntabwo ari icyo kimwe mu 10 n'icyo Uwiteka. Mu bimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti kimwe mu 10 n'icyo Uwiteka. Ni kera cy'Uwiteka. Umuntu nashaka kwicungurira icyo muri kimwe mu 10 akwiriye gutanga akigerekeho igice cyacyo cya 5. Ni ukuvuga ngo niba ucunguye inka kuko wayikunze uratanga inka ariko wongereho n'akandi kanyana. Hanyuma gakomeza ngo kimwe mu 10 cyo mu mashyo yose cyangwa imikumbi yose muzinyura munsi y'inkoni bazibarisha zose imwe mu 10 igiba yera y'Uwiteka. Birakubwira ngo batangaga kimwe mu 10 mu matungo yaba ihene yaba intama yaba inka, amatungo yose wabaga ufite warayabaraga iya 10 kabi y'Uwiteka ukongera ukabara iya 10 kabi y'Uwiteka ariko ukurikije izo wabaga wungutse uwo mwaka. Ibyo turaza kubigarukaho. N'ibiti nuko nguko umuntu ntakayitegereze ko ari nziza cyangwa ko ari mbi ntakayigurane indi nayigurana iyo n'ingurane yayo zombi zizabizera kandi ntizigacungurwe. Imana yashyizeho irafungira avuga ngo imwe mu 10 mu ihene zawe zabyaye uwo mwaka imwe mu 10 mu nka zawe izagiba y'Uwiteka, ntabwo ari y'umutambyi ni y'Uwiteka. Iki ngikigira ngo turagisobanukiwe kuko hano iyo utangiye gusoma aya magambo nibwo wumva neza icyo icyacumi kivuga. Reka noneho twinjire mu kubara igice cya 18 umurongo wa 21 kubara igice cya 18 umurongo wa 21 barongera bakabisubiramo bakatubwira ngo abalewi dore mbahaye kimwe mu 10 cya byose kizatangwa n'Abisirayeli kibe gakondo yabo. Kuko hejuru ku murongo wa 20 yari yababwiye ngo kandi Uwiteka abwira Aroni ati ntuzagire gakondo mu gihugu cy'Abisirayeli, ntuzagire umugabane muri bo, nige mugabane wawe na gakondo yawe mu Bisirayeli. Abalewi dore mbahaye kimwe mu 10 cya byose kizatangwa n'Abisirayeli kibe gakondo yabo, ntibahembeye imirimo bakora mu ihema ry'ibonaniro uhereye none Abisirayeli ntibakigire hafi ihema ry'ibonaniro batagibwaho n'icyo cyaha. Ahubwo abalewi abari bo bakora imirimo y'ihema ry'ibonaniro abari bo bagibwaho no gukiranirwa kwabo iryo riba itegeko ridakuka mu bihe byose kandi abalewi ntibazagire gakondo mu Bisirayeli. None umurongo wa 20 akabisubiramo ngo kuko kimwe mu 10 kizatangwa n'Abisirayeli bakagitura Uwiteka aho ituro ryererejwe ngihaye abalewi ho gakondo. So icyacumi cyazanirwaga Imana, none Imana irahindukira avuga ngo iki cyacumi ni cyanjye ariko ndakibahaye kugira ngo mushobore kunkorera. Aha ngangira ngo birasubiza ibibazo bamwe bibazaga. Hari umuntu wabaje atari rwose kwa pastori bakora nabi tukabona bibereye muri business zabo, ubwo birakwiriye ko tubaha icyacumi? Ngira ngo hano murabona bikosora impande zombi, bikosora uruhande rw'abapastori bigakosora n'uruhande rw'abakristo. Kuko Imana yaravuga ngo mujye mumpa icyacumi ariko icyacumi ngihaye bariya kugira ngo bankorere umurimo ariko bikwivanga mu bindi. Aha rero ngira ngo nicyo kibazo dufite kuko muzanabibona no muri Bibiliya iteka ryose y'abashumba y'abatambyi bakoraga nabi. Kankomeze nkoresha abatambyi ni kujya kwa pastori. Iyo abatambyi bakoraga nabi abantu baracogoraga mu byacumi n'amaturo, kandi n'abantu iyo bacogoraga mu byacumi n'abaturo n'abatambyi nabo baracogoraga mu gukora umurimo wabo, kimwe kibyara ikindi. Kandi nuno munsi ngira ngo niko bimeze. Mwibuka abahungu ba Hofuni, umuhungu witwaga Hofuni na Fineas bene Eli, ngo bajyaga baza bakajomba makanya mu bitambo byatambiwe Uwiteka. Imana ikabwira se Eli ngo uyu aba bahungu bawe barimo baransuzuguza mu bwoko bwanjye ngo munsi nzabakubita ngo amatwi y'abazabyumva azacura injiriri. Bikwereka ngo iteka ryose Imana yabwiraga abantu ngo munyubahishe ubutunzi bwanyu ariko nabari abatambyi nabo banyubahe mu murimo wagomba kunkorera. Aha rero ngira ngo ni ikintu twese tugomba gukosorekaho kubera yuko
icyacumi gifite byinshi kitubwira mu byo wagombaga gukora n'uburyo wagombaga kubikora. Hanyuma muri icyo gice cy'icyacumi n'umunani nanone ku murongo wacyo wa 26 baratubwira ngo kandi bwira abarewe uti nimukoresha abisirayeli kimwe mu icumi mbahaye kubakoresha ngo kibe gakondo yanyu mujye mugikuraho ituro muturu w'iteka muryerereza ribe kimwe mu icumi cy'icyo gice cya cumi iryo turo ryererejwe mutura rizababarwaho nk'aho ari imyaka y'impeke yo ku mbuga muhuriraho cyangwa ibyuzuye umuvure mwengeramo vino uko abariko mujya muturu w'iteka ituro ryererejwe muri kuye kuri kimwe mu icumi cya byose icyo mukoresha abisirayeli. Iki ngiki rero nacyo wabajije ikibazo ngo arikoze ngo n'abapastori batanga icyacumi, kuko icyacumi ni worship, ni ukuramya Imana. Birakubwira ngo na pastor agomba kuramya. Icyakora ngira ngo iki cyo ni ikibazo, kuko njya mbona uretse no kuramya mu buryo bw'amaturo hari ahantu ujya igihe abantu barimo kuramya pastor akagwira ati twe tube tugumye hano bari muri worship. Kandi uretse twebwe ko turi abapastori ntidukora worship, reka tujyemo dufatanye n'abandi. Hari abantu rero bisoneye ibyacumi bakavuga ngo pastor ntatanga icyacumi ngo ahubwo aragihabwa. Ariko hano Bibiliya dusobanurira atubwira ngo n'abapastori nabo n'abatambyi nabo batangaga icyacumi, kuko cyari igikorwa gikorwa kugira ngo banezeze Imana. Yewe bibabwira ibi ndabyemera kandi ndabikora, kuko natwe abashumba tugomba gutanga icyacumi, kuko ni act of worship, ni igikorwa cyo kuramya Imana. Reka twumva yandi magambo hanyuma twihute dukuremo amasomo. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 12 baraza kudusobanurira ibintu byinshi. Umurongo wacyo wa 6 barongera bakatubwira ngo kandi azaba arigo mujyanamo reka mpere ku murongo wa 4 ntimuzagirira Uwiteka Imana yanyu nk'uko babagirira imana zabo, ahubwo ahantu Uwiteka Imana yanyu izitoraniriza mu miryango yanyu yose kwashyira izina ryayo ubwo buturo bwayo aba arigo mujya muyishakiramo azaba arigo mujya mujyanamo, kandi azaba aribwo mujyanamo ibitambo byanyu byo koswa n'ibitambo byanyu bindi na kimwe mu icumi cyose muzatanga n'amaturo yererejwe muzatura n'ibyo muzahiguza imihigo n'ibyo muzaturishwa n'umutima ikunze n'uburiza bw'amashyo yanyu n'ubw'imikumbi yanyu. Azaba ariho mujya mubone kurira imbere y'Uwiteka Imana yanyu, azaba ariho mwishimirana nabo mu ngo zanyu ibyiza byose byabavuye mu maboko Uwiteka Imana yanyu ikabibaheramo umugisha. Ntimuzakore ibihwanye nibyo dukorera ino muri iki gihe, aho umuntu wese akora ibyo abona ko ari byiza. Ahangaha badusobanurira neza icyacumi kijyanwa hehe. Nimusoma neza muri icyo gice cya 18 nako muri icyo gice cya 12 cyo gutegeka kwa kabiri, Imana isubiramo inshuro zirenze enye zose ivuga ngo aho Uwiteka azaba yaratoranije aba ariho muzajya mujyana igitambo cyanyu. Dufite ikibazo gikomeye cyane muri ino minsi. Hari abakristo benshi badakunda itorero, hari abakristo benshi badakunda urusengero, mbese bigize independent, bihaye umudendezo, bihaye ubwigenge, arakubwira ati si ngombwa kujya mu rusengero kuko nanjye Imana ishobora kumvugiramo. Ariko reka mbabwize ukuri, icyo ni ubuyobe bukomeye cyane, uretse ko atari nabushya na kera bwabagaho, ariko ibyo ni ubuyobe bukomeye cyane, uko ni ukwiyemera kurenza urugero, kuko muri kino gihe hari abantu benshi bavuye muri sistemu bikorera uko babyumva. Nibyo hano Imana yabuzaga abantu kabwira ngo ibyacumi byanyu ntimukabijyanaho mubonye bose ngo ntimukikorere uko mubonye nk'uko bari abantu babigenza. Rero niba utemera urusengero ntuba wemera itorero, ibyo rwose nakubwira ngo ubwo uri ikigenge urende panda ajya wikorera uko ubyumva. Ariko Imana yari yarabibujije nk'uko tumaze kubisoma muri icyo gice cya 12. Iyo usomye kuri iyo mirongo yose ku murongo wa 17 bisubiramo ikavuga ngo kandi kimwe mu icumi cy'imyaka y'impeke n'icya vino yawe n'icy'amavuta ya elayo yawe n'uburiza bw'ubushyo bwawe n'ubw'umukumbi wawe n'iby'uburyo bwose uzahiguza imihigo n'iby'uturishwa n'umutima ukunze n'ituro ryererezwa uzatura ibyo byose ntuzabirire imuhira. Icyacumi cyawe ntuzakirire imuhira. Ibyo rero hari ubwo abantu bakubwira ngo ariko ngo nanjye ngo ndi umutambyi ngo nanjye Imana ituye muri jyewe, ndavuga ngo ya banza uhitemo wemere kujya muri gahunda y'itorero. Simbikubwira ko ndi umupastori, ndabikubwira ko Imana yabivuze. Hanyuma reka dukomeze mu gutegeka kwa kabiri igice cya 14 umurongo wa 22 Imana ibigarukaho ikabanza ikabwira abantu ngo weho uri ubwoko bwerejwe Uwiteka Imana yawe,
ntuzaburi gutanga kimwe mu icumi cy'imyaka yose iva mu kuboko kwawe n'umurongo wa 22 mu gice cya 14. Ntuzaburi gutanga kimwe mu icumi cy'imyaka yose iva mu mbuto wabibye iyo imirima yawe izera uko umwaka utashye. Murongo wa 23 akavuga ngo kandi uzajyurira imbere y'Uwiteka Imana yawe ahantu izitoraniriza kuhashyira izina ryayo ngo rihabe kimwe mu icumi cy'amasaka yawe n'icyavino yawe n'icy'amavuta ya elayo yawe n'uburiza bw'amashyo yawe n'ubw'imikumbi yawe kugira ngo wige guhora wubaha Uwiteka Imana yawe iteka. Hanyuma murongo wa 24 akavuga ngo ahari Uwiteka Imana yawe nimara kuguha umugisha urugendo rwakunanira ntubashe kujyana ibyo kuko ahantu Uwiteka Imana yawe izaba yaratoranije ikashyira izina ryayo hakubaye kuri nibimera bityo uzabigura ifeza hanyuma ugende ujye kurira imbere y'Imana. Iki cyo bivuga niki? Hari ibintu bibiri tubonamo hano binasubiza ibibazo benshi bibaza barabo ngo ese icyacumi cyari cy'abatambyi gusa ariko Imana yo yarera bikoze ku buryo usanga hari icyacumi cyagenewe gutunga abarewe n'abatambyi ariko rimwe mu myaka itatu. Imana yari yaravuze ngo ujye ubika icyacumi cyawe rimwe mu myaka itatu ugihe aba umurewe utuye hafi yawe ugihe umukene ugihe reka mbibasomere neza bidusobanurira neza aho icyacumi cyatangirwaga impamvu cyatangwaga hanyuma barangiza bakatubwira ngo noneho bikaduhana kategori z'ibyacumi batangaga. Reka mbereke hari icyacumi gitangirwa buri mwaka Imana yari yaragihaye abatambyi n'abarewe biriya twamaze gusoma hano mu gutegeko 2:14 murongo wa 22 ariko hakaba n'icyacumi kindi cyatangwaga rimwe mu myaka itatu ukagikusanya ukakirundanya hanyuma icyo ngicyo kigahabwa abakene nk'uko hano batubwira mu gice cya 14 murongo wa 28 uko imyaka itatu ishize gutegeka kwa 2:14 murongo wa 28 uko imyaka itatu ishize uzajya ukuraho kimwe mu icumi cy'imyaka yose wejeje muri uwo mwaka ubibike iwanyu maze umurewe kuko adafite umugabane cyangwa gakondo muri mwe n'umusuhuke w'umunyamahanga n'impfubyi n'umupfakazi bari iwanyu baze barye bahage kugira ngo Uwiteka Imana yawe iguhere umugisha imirimo ukora yose. Urumva iki cyari cyacumi icyo cyari special cyazaga rimwe mu myaka itatu ariko mwibuke kwita ku mpfubyi n'abapfakazi nabyo Imana yari yarabigeneye ikindi gice ku Imana yaravuze ngo nusarura imyaka yawe uzirinde ntuzasarura impande zose uzasigire umupfakazi n'impfubyi ibyo bashobora kuzajya nabo barya. Iki rero ni ikintu gikomeye cyane tugomba kwitondera tukagisobanukirwa tukacyumva kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe neza kuko ibingibi bikurikira ya mategeko abiri Yesu yavuze ngo amategeko abiri ukunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose hanyuma irindi teka ivuga ngo kandi ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Haleluya. Ndagira ngo dukomeze noneho turebe ishyirwa mu bikorwa ry'icyacumi muri Bibiliya kuko igihe abayisraeli bari barimo kugenda bavuye mu butayu bagiye mu gihugu cy'amasezerano ndagira ngo turebe noneho uko bagiye babyitwaramo kuko ikigaragara muri Bibiliya nuko nkuko dufite abantu bajya impaka uyu munsi niko habagaho n'abantu bajya impaka mu gihe cya Israeli usanga igihe cyose iyo abantu bagendaga neza abacamanza bakakora umurimo wabo neza abami bagakora umurimo wabo neza abatambyi bagakora umurimo wabo neza usanga iteka ryose abaturage baramererwaga neza bagatanga icyacumi bagatanga amaturo kandi abantu bose bakamererwa neza. Ariko iyo babaga bagenda nabi abacamanza niko tubibona mu gice cya 17 niho abantu batangiye kugenda nabi mu gihe cy'abacamanza baratubwira ngo icyo gihe ngo Isirayeli nta mwami yari ifite ngo abantu bose babikora guko bishakiye noneho baratubwira ngo icyo gihe ngo abarewe babura ibibatunga noneho batangira kujya gushugurika kugeza naho umurewe umwe tubona mu gice cya 17 ngo yaragiye asanga uwitwa Mika yari afite ikigirwamana aramubwira ati ngwino umbere umutambyi nzajya nkuha ibyurya n'ibyo wambara hanyuma wowe ukomeze umbere umutambyi. Iki kikwereka ngo iteka ryose y'Isirayeli yavaga mu muhamagaro ntibatanga ibyacumi n'amaturo abarewi n'abatambyi baburaga ibibatunga bakajya gushugurika ariko niyo nabo bakoraga umurimo wabo nabi kuko no muri kino gihe cy'abacamanza aho buri muntu yose yabikoraga uko abyumva batacyumvira Imana n'abatambyi nabo bakoraga ibyo bishakiye hanyuma n'abaturage bagakora ibyo bishakiye
noneho umurimo w'Imana ugapfa. Aha rero niho tugomba gusobanukirwa. Ariko tubona neza yuko muri icyo gihe iyo umwami yabaga yubaha Imana nko mu gihe cya Dawidi, iyo umwami yabaga yubaha Imana nko mu gihe cya Hezekiya, icyo gihe icyacumi n'amaturo byaratangwaga kandi umurimo w'Imana ugakorwa neza. Reka dusome nko mu ngoma ya kabiri igice cya 31, kuko ndagira ngo twihute tuve kuri icyo ngicyo tuze mu isezerano rishya. Mu ngoma ya kabiri igice cya 31 baratubwira ngo ku ngoma y'umwami Hezekiya, umurongo wa 5 n'uwa 6 baratubwira ngo reka mpere ku murongo wa kabiri. Hezekiya ari umwami wubaha Imana, aravuga ngo maze Hezekiya ategeka ibihe by'abatambyi n'abarewi nk'uko ibihe byabo byari biri, ategeka umuntu wese mu batambyi no mu barewe umurimo we ari uwo gutamba ibitambo byoswa cyangwa ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro, cyangwa guhereza cyangwa gushima no guhimbariza mu marembo y'ikirorero cy'Uwiteka. Kandi umwami ategeka n'umugabane w'amatungo ye azajya atangaho ibitambo byoswa byo mu gitondo n'ibya nimugoroba n'iby'amasabato n'iby'imboneko z'amezi n'iby'iminsi mikuru itegetswe nk'uko byanditswe mu mategeko y'Uwiteka. Kandi ategeka abantu b'i Yerusalemu kujya batanga igerero ry'abatambyi n'abarewi kugira ngo begukire ku mategeko y'Uwiteka. Itegeko rimaze kwamamara, Abisirayeli bazana ibintu byinshi cyane by'umuganura w'amasaka na vino n'amavuta n'ubuki n'imyaka yose yo mu mirima na kimwe mu icumi cya byose bakizana ari byinshi cyane. Kandi Abisirayeli n'Abayuda bari batuye mu midugudu y'i Buyuda nabo bazana kimwe mu icumi cy'inka n'intama na kimwe mu icumi cy'ibintu byejejwe bigaturwa Uwiteka Imana yabo, ibyo bintu babigira ibirundo. Urumva, mu gihe cya Hezekiya kubera ko yafashe ubwoko bwose abugarurira Uwiteka, haba revival, haba ububyutse, amatura ariyongera, abatambyi n'abarewi basubira mu murimo wabo. Kandi batubwira neza ko yashyize ahise ashyiraho itegeko ngo ibyo bijye bikoreshwa neza kugira ngo abatambyi n'abarewi bashobore kugaburirwa kandi umurimo w'Imana ugende neza. Umurongo wa 11 baratubwira ngo Hezekiya ahera ko ategeka ko batunganya amazu yo mu nzu y'Uwiteka, barayatunganya bashyiramo amaturo na kimwe mu icumi n'ibintu byejejwe ari abanyamurava, umutware wabyo yari Konaniya w'umurewi agakurikirwa na murumuna we Shimeyi. Urumva, ashyizeho umuntu wo gucunga ibya cumi n'amaturo kugira ngo umurimo w'Imana utongera kugenda nabi. Ibi rero ni ibintu tugomba kwitondera cyane tukabitekerezaho, kubera yuko usanga mu isezerano rya kera iyo abantu bubahaga Imana gutanga icyacumi n'amaturo byarorohaga kandi bigatuma n'umurimo w'Imana ugenda neza. Iteka ryose iyo habaga revival icyacumi n'amaturo byarongeraga bikazamuka. Mubona no mu gihe cya Nehemiya, mu gice cya cumi cya Nehemiya we na Ezira hamaze kuza ububyutse muri Isirayeli, mu gice cya cumi cya Nehemiya baratubwira ngo ku murongo wacyo wa 34 wa 38 kimwe mu bintu Nehemiya yabanje gukora ni ukugarura icyacumi n'amaturo mu itorero ry'Imana, mu rusengero rw'Imana. Umurongo wa 37 wa 38 Nehemiya mu gice cya 10 baravuga ngo kandi tukajya tuzana umuganura w'irobe ryacu n'amaturo yacu azunguzwa n'imbuto ziribwa zo ku biti by'amoko yose na vino n'amavuta tukabizanira abatambyi mu byumba byo mu nzu y'Imana yacu, tugahaba rewe kimwe mu icumi kibyeze ku butaka bwacu kuko abarewe aribo bahawe kimwe mu icumi cy'imyaka yo mu midugudu yose. Urabona no mu gihe cya Nehemiya barongiye bakora isezerano, baravuga ati tugiye kwitanga kugira ngo ibingibi dukomeze tubikore umurimo w'Imana we gucogora, umurimo w'Imana we kwangirika. Iki rero ngira ngo ni ikintu twese dushobora gusobanukirwa. Aya ni amagambo yose twagiye tubona ashingiye ku byo dusoma muri Bibiliya atwereka ngo icyacumi cyari cyatangwaga kugira ngo umurimo w'Imana ushobore gukorwa neza kandi kigatangwa mu rusengero kugira ngo abakozi b'Imana bashobore gukora. Ibisimbi bibabwira ko ndi umupastori, ndabibabwira yuko byanditse mu ijambo ry'Imana kandi twese tugomba kubyumva tukabisobanukirwa. Reka rero noneho tuze ku isezerano rishya, kuko abantu benshi bakunda kujya impaka bavuga ngo mu isezerano rishya ngo ibi byose Yesu yabikuyeho, ngo ibitambo ntibikibaho, ngo amaturo ntakibaho, ngo ibyacumi ntibikibaho, ariko ntabwo ari byo, ngo nta naho babyigisha mu isezerano rishya. Ariko burya ni ukwibeshya, ni ukutamenya Bibiliya neza. Mu gitabo cya Matayo, mu butumwa bwiza bwa Matayo igice 23, umwami Yesu niwe wenyine wigishije ku cyacumi mu isezerano rishya. Ndaza kubabwira impamvu. Matayo 23 murongo wa 23 yabwiraga abafarisayo n'abanditsi, arababwira ngo mwebwe banditsi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mutanga kimwe mu icumi cy'isogi na anisi na kumino, mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko ariyo kutabera
n'imbabazi no kwizera. Ibyo mwari mukwiriye kubikora na bya bindi ntimubireke. Urumva hano Yesu yarabwiye ngo mutanga icyacumi cy'ibyo mwejeje byose, mugatanga icyacumi cy'ibyo mutunze byose. Ibyo ndabishimye. Ngo ariko mukiyibageza gukiranukira Imana, ngo ibyo mwari mukwiye kubikora. Gutanga icyacumi mwari mukwiye kubikora, ariko nabiriya nabyo mutabiretse. Iyo ni Matayo 23 umurongo wa 23. Urabona rero ko umwami Yesu we ntabwo yigeze avuga ngo ibyo mukora sibyo, ahubwo yarabwiye ngo ibyo mwari mukwiye kubikora ariko ntimwirengagize no gukiranukira Imana. Ariko handi abantu benshi bakunze kuvuga bati buriya intumwa zo ntabwo zatangaga icyacumi Imana yari yaragikuyeho, nkabwira ntoya, ibyo ngibyo mubibona nabi. Ntabwo Imana yo yakuyeho icyacumi, ahubwo impamvu ba Petero na ba Yohana batigeze bigisha ku cyacumi nuko bo batangaga ijana ku ijana. Nimwitegereza neza muzabona yuko mu byakozwe n'intumwa batubwira neza yuko abigishwa babaga hamwe bagasangira ibyabo byose, ku buryo ntabwo bakenera gutanga icyacumi kuko bo batangaga ijana ku ijana. Bo bari bafite sisitemu imeze nk'igikomuniste, bateranyaga ibyabo byose bakabirunda hamwe bakabigabanya ngo nta n'umukene wababagamo, kuko intumwa zafataga ibyo ngibyo zikabigabanya abantu bose. Umva uko babitubwira mu byakozwe n'intumwa igice cya kane ku murongo wacyo wa 34 n'uwa 35, baratubwira ngo 34 35 ngo nta mukene wababagamo kuko abari bafite amasambu bose cyangwa amazu babiguraga bakazana ibiguzi by'ibyo baguze bakabishyira intumwa nazo zikabigabanya abantu, umuntu wese agahabwa icyo akennye. Nta mpamvu rero yarimo kwigisha icyacumi kuko bo bagabanaga byose, nta cyacumi batangaga ari umukozi w'Imana wabaga agiye mu murimo yabaga afite ibimukwiriye, ari n'undi wese yabaga afite ibimukwiriye, nta mukene bagiraga, ntawe bagombaga gufasha wajyaga mu murimo intumwa zamwitagaho. Urumva iyo sistemu yabo yari itandukanye n'izindi. Ariko nimwitegereza, Pawulo amaze kujya mu banyamahanga ageze mu Bagiriki, we yatangiye kubigisha gukora umurimo w'Imana batanga kandi bagatanga batitangiriye umufuka. Uretse yuko niwitegereza neza usanga nabo bari bagikorera muri iyo sistemu, ariko Pawulo agenda bihindura. Hariho n'abajya bavuga ngo Pawulo we ngo yakoreshaga amaboko ye, ngo ntabwo yajyaga akenera ngo gufashwa ngo nk'uko abantu babikora muri kino gihe. Pawulo akavuga ngo ya, arababwira ngo jyewe nkoresha amaboko yanjye iyo bibaye ngombwa. Reka mbibasomere neza mu Bakorinto wa mbere igice cya 9, akababwira ati ariko nanjye nari nkwiriye gufashwa kugira ngo nshobore gukora umurimo w'Imana. Abakorinto wa mbere igice cya 9 baratubwira kuva ku murongo wa 7 kugeza ku wa 11, aravuga ngo ninde wigeze kuba umusirikare akitunga, ninde utera uruzabibu ntarye imbuto zarwo, cyangwa se ninde uragira ishyo ntarikame? Mbese ibyo bivuze nk'umuntu gusa cyangwa amategeko nayo ntavuga atyo? Byanditswe mu mategeko ya Mose ngo ntugahambira umunwa w'inkihonyora ingano. Mbese inka n'Imana yitaho gusa? Cyangwa se ibyanditswe ku bwacu, kuko umuhinzi akwiriye guhinga afite ibyiringiro kandi umuhuzi akwiriye guhura yiringira kuzahabwaho? Mbese ubwo twababibyemo iby'umwuka ntibikwiriye ko tubasaruramo ibyo gutunga imibiri abandi ko bafite ubwo butware kuri mwe nkanswe twibwe? Ubona rero nimwitegereza neza muzabona yuko ntabwo Imana yigeze ihindura imikorere mu isezerano rya kera mu isezerano rishya, nubwo hahindutse uburyo babikora. Kandi mu isezerano rishya bakoraga ibirenze cyane ibyo bakoraga mu isezerano rya kera. Isezerano rya kera batangaga icyacumi, mu isezerano rishya bagatanga byose. None muri kino gihe cyacu twebwe tugarutse kuri Bibiliya, twavuga ngo none se twebwe dukora iki? Dutangiye byose nk'uko babikoraga muri kira gihe cy'intumwa? Nababwira ngo ya, reka ahubwo tugaruke ku by'Imana yavuze, kuko Imana yari ibizi neza yuko izi mpaka zizabaho. Iravuga ngo noneho reka mbagabanirize, mbashyireho standard, mbashyireho icyitegererezo, mbashyireho icyegereranyo. Ariko nushaka uzakora ibitandukanye n'ibyo ngibyo. Ujye utanga icyacumi, ariko Imana nibigushyira ku mutima ukirenze utanga ibirenzeho. Njya nkunda ubuhamya twahawe n'umupastori witwa Rick Warren. Rick Warren yanditse igitabo kigurisha amafaranga menshi, agiye kubona ubuntu afite amamiliyoni y'amadolari. Aravuga tumva rero Mana, njyewe ndi umupastori sinigeze ngusaba ubutunzi, ntabwo ndi muri business sinigeze nza gushaka amafaranga, none ubwo mpaye amafaranga nkana gutya ngiye kujya mfata icyacumi aba aricyo kintunga, wowe nkuhe 90% bijye mu murimo wawe. Uwo nguwo yakoze nko mu isezerano rishya, ariko avanga n'isezerano rya kera ashyiraho igipimo azajya agenderaho
kugira ngo ashobore kubahisha Imana ubutunzi bwe. Iki rero ni ikintu dukwiye gutekerezaho cyane. Ndimo gusoza iyi nyigisho, nagira ngo mbabwire ngo icyacumi ntabwo ari umusoro. Icyacumi ntabwo ari agahato. Icyacumi ntabwo ari ibihembo bya pastori. Icyacumi ni ishimwe ryacu ku Mana yatugiriye neza. Ni ishimwe ryacu ku Mana yaduhaye ibyiza. Ni ishimwe ryacu ku Mana idukorera byose. Niyo mpamvu usoza iyi nyigisho, ndagira ngo mbabwire ngo reka icyacumi tukite ishimwe by'abaramyi b'Imana, aho kugira ngo tukite agahato, aho kugira ngo tukite ibintu duha abapastori, reka tukite ishimwe by'abashaka kuramya Imana. Kuko nimwitegereza muri bibiliya byose muzasanga ariko byari bimeze. Mu gitabo cya Samweli hari ahantu Dawidi yaragiye kubaka igicaniro cy'Imana ku mbuga ya Arauna. Noneho Arauna aramubwira ati, ibyo ukeneye byose kugira ngo utambike igitambo kugira ngo igihugu gikire ndabiguhera ubuntu. Dawidi aramubwira ngo ya, sinshobora gutura Imana yanjye, sinshobora gutambira Uwiteka ibitambo ntabitanzeho ibyanjye. Ubona no mu isezerano rishya tubona abantu benshi. Hari inkuru njya nkunda cyane y'umukobwa witwa Maria mu butumwa bwiza bwa Yohana mu gice cya 12, ngo yafashe amavuta y'igiciro cyinshi ayasuka ku birenge bya Yesu. Ariko abigishwa bamwe barimo na Yuda, ndetse Yohana bavuga ko ari Yuda wabivuze, ngo aravuga ngo ariko aya mavuta apfuye ubusa, ngo kuko twari kuyagura idenariyo ngo twarangiza tukazifashisha abakene. Abantu benshi nuko batekereza. Ariko mwene data urimo kumva ubutumwa, ndagira ngo nkubaze, uyu munsi tugomba guhitamo, uzajya ku ruhande rwa Dawidi wabwiraga Arauna ati sinshobora gutura Uwiteka ikintu kidafite icyo kintwaye, cyangwa se urajya ku ruhande rwa Maria watambye igitambo kinini ngo yasutse amavuta ku birenge bya Yesu arangije abihanaguza umusatsi we, aha Imana ibye na ubwe byose, ibyo afite biri precious, ibyo afite by'igiciro cyinshi, cyangwa se urajya ku ruhande rwa Yuda ruvuga ngo ibingi bibipfuye ubusa kuko twari kubikoresha ibindi. Kandi Yohana akatubwira ngo impamvu yavugaga gutyo ngo suko yakundaga abakene, ngo nuko ari we warubitse amafaranga ngo kandi yajyaga yikoreramo. Hari inshuro nyinshi tujya impaka atari ukubera ko dushaka gusobanukirwa, ahubwo ari ukubera yuko twirebaho, ari ukubera yuko tujya impaka gusa, ari ukubera yuko twiyemera, ari ukubera yuko dupinga, ari ukubera yuko turwanya, ari ukubera yuko dushaka gusebya. Ariko nkubwire mwene data, ntuzaba umuswa ngo usebye icyo Imana yavuze. Reka rero dusobanukirwe, niturangiza dukore ibikwiriye, Imana iduhe umugisha, Imana ikomeze kutuyobora. Dusenga Imana. Ariko niba wumvise ubu butumwa ukumva wasobanukiwe, nakugira inama uyu munsi ngo fata icyemezo, niba uri umukristo ujye ugenda nk'uko Imana yavuze, we kujya impaka. Ariko kandi niba uniyemeje no kutabikora, bikora ariko we kubyigisha abandi, kubera ko icyo ngicyo ni cya kiba kikubye kabiri. Dusenga Imana. Niba wumva uyu munsi ufashe icyemezo, ubwira Imana ngo Mana, uyu munsi nanjye mfashe icyemezo, ngiye kujya nkubahisha ubutunzi bwanjye. Uko uzabumpa niko nanjye nzabukubahisha, niko n'ubu nzabukoresha nkuramye. Ariko niba wumvaga kandi nabo baga muri abo bajya barwanya iby'Imana yavuze, ukaba wihariye ubwira Imana ngo Mana, umbabarire imyaka namaze mu bujiji, icyo gihe cyo kujijwa ukirengagize, nanjye ngere nk'abandi. Turagushimye mwami Mana yacu, ijambo ryawe ni ukuri kandi ntabwo ujya wivuguruza, kuko ibyo wavuze byose wari ufitiye impamvu. N'iri turo n'iki cyacumi n'ibi tujyaho impaka kenshi, wowe wabishyizeho, kuko icya mbere wanga akajagari, icya kabiri kandi ushaka yuko ibyo dukoze byose bibe ibyo kwagura ubwami bwawe n'ibyo kugira umumaro mu bwoko bwawe. Turasengera abashumba, twebwe twakira ibyacumi by'abakristo, turasengera n'abakristo bajya babitanga, kubera ko urabizi neza nk'uko twabibonye, iyo abayisraheli bakoraga neza abatambyi bagakora nabi byicaga umurava wawe. Ariko niyo abatambyi bakoraga ariko abayisraheli ntibakora ibyo bagomba gukora, nabo byicaga umurava wawe. Uduhe kuba abanyamurava mu murimo wawe, uduhe gufatanya, uduhe guhuza, uduhe gukora umurimo wawe nk'uko bikwiriye, uduhe guhesha izina ryawe icyubahiro, uduhe kukuramya dukoresheje abo turibo n'ibyo dufite, kuko byose ni impano yavuye mu biganza byawe. Uhabwe icyubahiro, uhuko ubwoko bwawe umugisha, mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo. Amen.